Bonye no mukobwa ne no mufutubareri. Niko umufutubareri ni umuntu cyo umpira wa maguru. Hanyuma ukina vole bamwita? Muvarebareri. Hanyuma ukina karate? Karate ni umukaratika. Agari umukarakateri. Ni umupfuseri. We are team. You are killing me, my girl. We are team. Yeah. Oh my God. Usikoba booking ibiriyo. Umuntu atarafa kamera ubu ngubu gadaza abarwayi bose barwariye siyashika bari hafi gufungura umuntu uzamume wano. Azakamaringa ikiriyo. Mu ivuriro Ever Life. Nahivurije umwijima. Mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye. Bankuraho riraka nabahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kiracyemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara ugatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha murakoze cyane Reka tujye dukaze cyangwa se nkuko muri kubibona imbere ya camera za X-Large ubwo byari byinshanzeho gato yuko tuvuye mu ga press conference n'igiye gukora introduction nkuko bari kubona barabona ko ari Forte Bet nicyo kintu cyobora kuba kigaragara cyane abajyama murabazi muri Zuby comedy ariko uyu munsi biyemeje kutwereka ibirori ufite microphone reka ngo ikaze seti yeah. Ndabona wishimye unezerewe ndishimye cyane kabisa this is a big contract from ivuye muri Forte Bet bivuze Forte Bet iri kugaragara cyane ni fresh kabisa uyu munsi tuje kugana kuri Forte Bet ariko turavuga n'ibikorwa bya Zuby comedy bisanzwe urabona dufite abakobwa beza bya hatari harya even na sam abakobwa mu baturanya mugendeye kuki Yeah, abakobwa tubatoranya tugendeye kuri emotion. Emotion komeza uvuga na rimwe. Emotion bivuga emotions attachable. Amarangamutima umwe arushaka gukorera itsinda ikinda byiyumva. Murabona ko ari abana beza bari so flexible. Turashaka no gutoresha Miss Rwanda yacu. Miss Zuby. Ariko turanayikora Miss Munenge. Okay. Yeah. So nubwo ngo mwarabatoranyije abangaba noneho muri Zuby bo nako tujye tubabona cyane. Ya nago ari abakinnyi aba abangaba ni abantu dukorana muri campaign za makering ya wabaye kanyura kaza ko kandi ya nuko nguko hanyuma sam ubu ngubu amafaranga wakuye muri Kenya amafaranga ukugenda ubona yandura yatsindiye muri tsindira ama miliyoni ubu muri kugenda mukira so we are happy for Forte Bet again we are happy for Forte Bet. So yeah. We are happy for X-Large. Twagwerukaga kera na erukaga manibu ari muremure none byarangaje cyane. So we are good. Turishimye cyane X-Large. Twavuye Kenya twahitutaragira na kaganiro. Se twenda yari yabasuye. Ariko uyu munsi dufite inkuru ya Forte Bet Kenya naho byagenze neza ariko uyu munsi kintu dushaka kuganira n'abantu ni kuri iyi kampani ya mbere mu mwaka ariko muri kugera mwese sita kuri Forte Bet cyane ndashaka bet turabizi ko ari uguteka tubwire Forte ni iki Forte Forte ni Forte Bet muri kontara twasinye nago turabaye muri wowe nabajije Yewe sinya muri Forte Bet na Zuby comedy. We are team. Nako wa, ikumbe manipo. You are killing me my girl. We are team. Yeah. Ubwo bano burafashanye. Nimufashanye rero muri abantu benshi. Mutubwire Forte. Reka mbanze mvuga akantu gato mpite mvuga nyisobanure. Forte Bet dufite promotion izaba kuwa gatandatu abantu bari ibyumba. Guhera saa 8 kugeza Saa 10 niwe tuzaba dutanga amatelefone imipira amajezi mashasha no kuruyenzi no kuruyenzi ni ku cyumweru tuzaba dutanga imipira amajezi mashasha mwaje mutanga amafaranga na telefone tuzatanga na matike yo kubettinga ya bet urumva sasa rero Forte Bet bivuga ngo play for millions now uriya mukobwa natubwira imyaka afite imyaka 20 20 yego uyu 20 numwe namwe 20 gutyo Hey, I didn't teach you. Tujya muri Kenya.
Mujya muri Kenya rada. Njya muri Kenya ze ti kuva twagera yarya kimboga rwatsi. Ngo nizo zizatera indwa. Eh ngorana ngo imuntu ataramenyera hantu umuntu mukuru. Hari ari imboga yabajije ira imboga bazita gute kumawe. Imboga yabo. Oya imboga yabo na mawe. Kumawe. Ngo pandisha wiki unajijua? Yes. Unaelewa? Hapo ni sawa kabisa. Nizo mboga yaryaga none nkavuga se waretse tukarya na pizza zo muri Kenya tukumva. Akambwira ngo ntukine namavuta yo muri Nairobi. Hanyuma se ikindi kuki mutari kugaragara muri twabonye Seka Live yabaye ejo bundi. N'iyindi zaba n'izindi zaba ama episode ya Seka Live ni muri kuyagaragaramo. Okay, urakoze cyane. Ikibazo twe tujya muri Kenya Zuby Comedy ni itsinda ni company. So Arthur Nation ni company nziza ikora ibintu neza, tegura ama event barimo baranakora neza, big up to them. Rero natwe hari ibintu tugishaka gukora nka team. Imikoranire nta kibazo, na abantu beza turaganira. Nekereza ko tuzabanza dukore show yacu y'i Kigali, tubanze tuyirangize. Hari n'igihe y'i Kigali yasimburwa n'iyahandi hantu tuzakubwiraho umuntu wacu. Ariko still turacyabanza gukora ku bintu byacu. Ahubwo kubafana bacu batari kutubona kuri YouTube, twabanje gukora ama projects mashyashya. Hari zari zisanzwe zarangiye zitagihari. Turi muri 2022 irangira, turashaka updating abantu no content dushyashya kandi twiza. Uribuka content twamubwiye itangirira kuri X-Rage buriya motari yatangiriye iwawe, twayivuze tutarayikora. Do you remember? Ya boostinze rero no kuvuga hari content shasha. Eh hari content shasha tugiye gukora nziza pe, tugiye gukora na ceremony bo nabo bakobwa beza bose. Ibaze seri inzu ya seti sitari umugabo nawe reba sitari umugabo kaya nibishoboka wango buriya nimbwa no sitari umugabo oya no umugabo ahubwo no abari umugore bese abari imbwa oya ariko baravuga kuri umugabo oya nagari gutyo muri yo faza context ziratandukanye ako uyu mukobwa kucyafite bitunze bwinshi. So hi how are you? I'm doing well. Wow, you girl, are you romantic? Yo girl, my ex life. Ibi byose ni ukubera fort bet zifaranga tuba twaje mu kamera neza nuko nguko. So fort bet musinyanya amafaranga ngahe? Fort bet dusinyanya amafaranga menshi ariyo jura ama miliyoni. We are millionaire now, but we can ntabwo twavuga igiciro. Gadi ngu yanyiba gadi yanera ninjoro, abakameraman ninjoro. Uziko kamera ninjoro cyane zitanakora. Hari ikintu cyananje kuba kameraman, uziko ba booking ibiriyo umuntu atarapfa ubu ngubu gadaza abarwayi bose barwariye siyashika bari hafi gupfa ngo uriya muntu uzamume wane urumvaakavaringa ikiriyo. Rero hari umuntu wanjye nari mfite, uzi ko umukameramani ashobora kujya mu kiro gufirima umuntu ari muri isanduku akavuga nkumva ngo hindukira neza ntabwo ndafata indi teke urabwira umuntu wapfuye ngo urafata indi yango. Amafaranga ni menshi bro, nyine turashimira Imana for the blessings kandi turacyanakora. Abantu bavuga ati timu yatangiye kumanuka ngo ubwo batangiye gusinya amakontrat ntituzongera kwabura. Ubu nibwo tugiye gukora n'andi makampani muze muri Zuby turamamaza kabisa. Hanyuma noneho abakobwa natubwire duhereye kuri ya waruguru umwe yatubwiye ko mushyizeho marketing, biraborohera cyane guselinga Zuby iyo mwigeze mu babosi. Ababosi barabyumva byoroshye cyangwa baravuga ngo ni bya bindi bya comedy ntabwo twabishyiramo amafaranga? Wenda waduhaye nka experience winje bro office ukababwira ngo ni Zuby comedy mugiye ku marketinga, bababwiye nka gute? Ni gute wenda ababosi ba responding iyo ugiye kwaka akazi kugira ngo twamamarize kandi ukababwira ngo ni ba basore bakina comedy babaha akazi byoroshye cyangwa baravuga ni bya bindi byo gusetsa? Tubwire wagisobanukiwe. Biratworohera kubera ko Zuby comedy ifite izina rikomeye mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu. Hari abantu bajya bavuga ngo ntabwo bashobora mu bintu byo gusetsa ngo bya comedy biri aho ngaho. Abo ngaho ubwo bafite ikibazo ko batarabibona ko Zuby comedy rwose ishoboye. Njye nyizeramo ko hari byinshi maze kungezaho, yaba muri marketing, yaba muri finance n'ibindi byose. Mbese Zuby comedy mu Rwanda niyo kampani ya comedy ifite comptabilité, ifite procurement cyangwa procurement n'ibindi byose cyane. Dufite namazu hari n'ibindi bitari mu binyamakuru byinshi Zuby comedy ifite. Ni nayo kampani ya mbere mu Rwanda ubu ya comedy. Ni kampani kabana comedy confirm. Tuzabishaka twabize muri pro press conference tumvuze ko mufite na n'umuntu ufite ngo ufite engineering muri comedy. Yabo ni masters. Yari boya. So nuko ngo kwa bajya rero nkuko muri kubona ba nayandi masezerano basinye niyo mpamvu twaje mu bwego rwo kuba supportinga. So wende ikintu natira comment mbere yo kusoza ntara guca mu ijambo.
Champions zose zatangiye hari Bundesliga hari Premier League hari Serie A hari imipira muri Afrika hari imipira mu Rwanda betting kuri Fortbet turitanga ibihembo ubu ngubu umuntu tubetingira mwebwe muna bettinga hariya ukaribwa ku yandi ma company bagiye n'ikintu bagwa twe turi gutanga ibihembo kubakiriya bacu turi kuba propose nitwe dufite ntuza ziriya odds odds yo y'abantu ba betting barazize dufite odds ziriya mu betting muri Fortbet Ebana na mashami menshi byatari mu Rwanda hose. Nuzaje unaribwa uzabihamagara ati seti nari wo wari wangahe? Mwongerere. Ariko rwo iwacu ntago baribwa urarya. Twebwe tuzatunabana ama shwadio. Mudwe shwadio. Wow. Shwadio yari kunimeze muri Fortbet. Just come one, come all. Wow. Ibyo kuri Fortbet, ubetinge man ibintu ehana. Dufite nanduze website yacu guys. Website zirakiza Zuby comedy. Ako umuntu ushaka kwamamaza ni yamamaze nawe Zuby comedy kuko ibintu barabifata bakabi owninga urumva baravuga ngo website bafite website yabo kandi urumva na ubu ngubu bahawe kiraka cyo kwama ariko urumva babikize ibyabo ari oya I mean ari abantu mugomba kumenya website yacu yo kuri Fortbet ni www.fortbet uze wbg www.shat wa fortbet akadomo gwa iyo website muyigeho hari amakuru yose abariho like abariho amanu za mafira za gaga za afite amafaranga bacyuri umuntu w'umugabo wabuze amafaranga yo kugura iki imboga njye muri Fort Betting ugira umugore asigashize hamaga ariko iki gikorwa cyemereye ku bantu barengeje imyaka 18 ure kuzamura so reka tubashimire zo bwire tuti courage imana ikomeze bijyemo mukomeze mubone nibindi biraka kabisa thank you kabisa ibintu bigende neza cyane wabonye no mukobwa ne no mu foot baleri niko umu foot baleri ni umuntu cy'umpira wa maguru hanyuma ukina vole bamwita mu vole bare hanyuma umu ukina karate karate ni umu karatika agari umu karakateri ni umu fuseri yo